zacu twiremera umunezero tananira babiri bakundana na buryarya basangira kabisi n'agahiye bagakabya inzozi mw'isi biremeye. Ndashaka kubwira ibintu bibiri gusa. Icyambere, ndashaka wowe ubwawe umenye icyo ushaka, utekereze umenye icyo ushaka, bitari ibyo ntacyo uzaba cyo. Icya kabiri, ndashaka amafaranga yanjye yose yose. Amafaranga. Ndashaka amafaranga yizi ntebe naguhaye, ndashaka ibi byose n'iriya flat n'aya meza, ikindi n'iyi tapi ayo naguhaye wongeraho ujya kuyigura. Nutayamba ejo mu gitondo byose nzaza biterure bitware, niho uzamenya rano wari we. Kandi ibintu byinshi ufite byo kuvuga. Hey, Divi umva, umva cyaryamye mbarubyuke. Umva mbarubyuke umbwire inkuru ko ngiye moteri nangushije hasi kwe kunihutaga nari nasinziriye kubera inkuru nashaka kumva. Gumana yanjye sha urashyuha. Ubwizo ni inkuru gushyuhiye. Umva, nashyushye byatari. Banzu natuze ariko nunse kuri hano umunsi wose ndaziguha neza. Umva cyakora byo na detail ntari kubona uko ngwa kuri WhatsApp. Izo ndizo nyenewe. Mbaruzimye. Zisha. Tia umva ndishimye pe, ariko nanone mfite mu bwoba ukuntu. Ubwoba bw'iki? Jye na Tajino twarabikoze. Wiki? Sure. Umva, kaca neza uzimpe neza. Umva mbwira A up to Z. Umva nkene kumva izo nkuru. Nicyo tumva se wowe. Umva cyakora nanjye sinenzi ko nagera hariya pe. Umva banza ririya Martine wampaye yankoreye ishyano. Ako rero nawe urimo urancanga. Rimwe ngo wari wishimye, ubundi ngo Martine. Nizere ko mutabitewe n'inzoga, mutabikoze kubera inzoga. Basi ubwo mwabashije kwiproteja. Umva nyine yaje hano turi enjoyinga, dusangiye ya Martine, dutera story. Umva nawe ntuzi story za Tajino se. Tugera tuzana hano ku buriri dukomeza twitera story. Umva ngiye rero n'urukundo mukunda, nta kintu na kimwe rwose nari nitayeho, numvaga icyaba cyose. Umva nta nubwo ngeze mbitindaho cyane. Ese ubwo Tajino we ni muhungu nyabaki? Umuhungu wemera kuryamana n'umukobwa ntabashe kwikingira. Nese ubwo basi ntabwo wari ufite ubwoba ko bagutera n'inda? Akareka nta nda yanteye, rigari hashize iminsi 2 mvuye muri ovulation. Umva rero nta risk irimo rwose. Ndumva ari danje. Rero fatiraho ntagucike ko nuba mwarahanye n'igihango. Igihango? Umva inama y'itama yawe. Ariko gusa ngiye ikintu nemera cyo nuko buri muntu wese aba afite ikintu Imana yamuteganyirije. Buriya nyine Marvine ntabwo yari uwanjye. Ntabwo yari uwanjye pe. Kuko twakundanye igihe kirekire gishoboka. Nakagombye kuba narabonye ka mbese. Ariko ninjye watinze kubibona nyine. Nakundi. Wowe se ubona gukunda? Mbera ako nari naranamwemerera urukundo yansabye. Gusa sinabura kugushimira ko watumye mpfumuka ku maso ushije pe. Hari hasigaye gatoya ngo myemerere urukundo. Mbese wambereye nka wa mutipe w'umuproducer utuye mu rupange wacu. Ni nawe uzi ko ari we watumye njya gusoma maze mwitunguranye.
iyo atabawe ntabwo nari kumenya yuko wigeze unahagera. Uzi yari yambwiye ngo ajya ku kazi akakavaho saa nyuma ya saa sita ukumva mbese nyine twari guhura nyuma ya saa sita ariko ndavuga reka ngende. Shadrika na Patrani keza. Merci. Sinagari nka kujyana nko ku mazi. cyane siko ari sawa. Keza. Sungura chakaichi. C'est divin. Oui. Hano hafi umuntu yagikora amayinite. Yego ese ko ufite umushamukobwa. Uramanuka hano ku gipangu ukata ibumoso uzamuka gato uhita uhabona. Okay. Ndaje gato. Sawa. Marvin arabeshya. Umva mana yanjye amuhungu sinzi. Ntabwo nabona ukuntu mugusobanurira. Ibaze ko ngewe cyakoze pe ntakubeshya. Nari naramaze kumwakira, naramaze kwiyakira, naramaze kumenyera. Ariko nakwiraririyeho cyangwa nce ku ruhande Marvin nari namaze no kumukunda cyane. Nesigaye mukunda ku rwego nabasha nanjye gusobanura. Naramukundaga pe ku buryo hahandi yankoraga amakosa nanjye kubasha kugira ngo nzamukatire byarananiye. Naramukundaga Marvin, naramukundaga kugira ngo nzafata icyemezo cyo kumwanga. Umva njye nasohokanye n'abagabo benshi umbwiye ngo ni nkora umubare sinawumenya. Benshi ntazi nanjye ubwanjye umubare. Ariko bagize gute baba hehe si nivuga he umbe hehe si koko urumva bakunda abagore kuri rwa rwego nanjye nabasha kubara ndabona umugore aciye cyangwa se umugore yaba yanagiye yaciye ahantu hangize umugore umva baba hehe se ariko shaho babana beza ngo nguke babana umva babana beza sinzi byumbereye. Ni gute umuntu aba umwana mwiza aca umugore w'inyuma? Umva ni wa mugabo uba wubaha urugo rwe, yubaha umugore we, yubaha abana be. Urumva mugasohokana mukarya mukanywa mugakora ibyo mukora ariko buri wese umwe agacukwe n'undi agacukwe. Ubwo ati njyewe Gasopo ntuzampamagare nageze mu rugo cyangwa ntuzampamagare amasaha ya nijoro. Aguhereza igihe nyine cyo kumuvugisha. Ati kandi ikindi ujye unyubaha ubaha umugore wanjye ubahe famiye yanjye. Umva ibyo akabikubwira neza ukabimenya ukabisetinga mu mutwe wawe. Ariko
aba ari umwana mwiza pe, ibyo ndabikubwiye. Kumva uhamagara ukamukora wakoze iki kwe? Ese wiriwe? Ese kumeze gute? Nawe ukoze iki? Si byo ni ibiki uba wiye cyangwa uri musohoye? Bino sa. Ese ni iki? Umva Thierry, namenye uriwe. Inzira se nitambuye. Cyo kuri wako. Nawe ukoze iki? Basi wansohoje. Ngabanya nk'uburaya. Cyo koza wanyibeshye, I'm sorry. Please. akorana ibaze kuba narifashe kumva nkamuzanira impano nziza y'ubusike bwanjye yarangiza akanca inyuma. Ariko bana we, ngo ubusugi ubwo rero urumva ubusugi ari ikintu gitangaje gihambaye ngo wawe ubikiye umugabo. Okay, ni byiza wenda ni byiza kuba warabubitse ukabukira isugi, kandi ni na byiza nyine ku mukobwa w'umukristo kuba yabubika yego aho ndabyumva. Ariko se urumva ubusugi ari cyo kintu cyakubaka urugo? Urumva ubusugi ari ikintu cyakubaka urumva ari gift ihambaye wawe ubikiye umugabo? Reka nkubwiye ngiye buri busugi rwose, reka nkubwize ukuri, ntabwo mufata nka karite, cyo koza mbifata nk'ikintu wenda ni nk'inyongera, ni nk'ikintu se nakita gute se, sinzi ukuntu nakita, ariko ubusugi rwose ntabwo ari karite. Hari ibintu bibiri, icya mbere kubaka urugo ni ikintu kimwe, n'ubusugi ni ikindi. Iyo umaze gushaka hari ikintu utazi neza utari no kumva. Iyo umaze gushaka iryo joro washatse ubusugi burara butakaye, iryo joro ubusugi burara butakaye, ariko urugo rwo ruba rugiye gukomeza. Nukuvuga ngo urugo ikintu rukeneye ni imico myiza, byibuze ubwo busugi bwo bwekejwe n'imico myiza. Yego ubwo rugo wenda ruzara, ariko mbwiye ngo ni ubusugi bwonyine ugiye gushikirijeho sha, aho naba nkubeshye. Tumva bitoroshye. Ntabwo byoroshye. Ubusugi ntabwo kuba isugi aribyo bivuga kuramba mu rugo. Akodia, urambwiza ukuri? Akodivana nakubishyira iki koko? Uriya mutipe koko ni ndaya bivuze ukuri. Uzi ukuntu agira akarimi karyohereye. Akodia, njya ibintu mbwira nkumva simbisobanukiwe. Ubu ushatse kumbwira ko akarimi karyohereye ka Tajino ukamenye nonaha cyangwa? Njye nta nubwo ndi kumva impamvu yakurakaje bigeza. Umva Divine, bariyosije rwose tuyihorere. Uduhungu tutubwa turacyahari. Eregaraje yigize gentle reka romantique sinakubwira. Anyifatishwe tu akaboko nganzamura ama escalier. Ndaya gusa. Urashaka kugira ngo nanjye azaza acaho narangiza njugunye nkiriye. Umva njye sirifuza no kongera kubonana nawe. Ku mana yanjye ndumva bitoroshye pe, ariko njye ndumva hari ikintu nkinzi. Akana nawe. Umva mugire neza mutamenya ibirahure by'abandi. Marvin, ibi mbikoze kugira ngo nkwereke ko byose bishoboka. Wakinye n'urukundo rwanjye ukina n'amafaranga yanjye. Urumva? Soni. Byibuze biragufasha gukura mu mutwe. Cye wahereye. Marvin, reka nkubwire. N'undi wese muzahura azasanga waraciye ubwenge. Ntabwo uzongera kumukora ubugoryi nk'ubu ngubu. Umva muterure va byose muterure. Ntagire ikintu kimwe musiga ahangaha.
Siragiye nyine. Nta kintu kimwe musikije. Ntiwankoze. Ariko sinzi n'ikintu cyatumye wowe nagukunda. Ubundi ni iki cyankuriye kuri wowe? Karimi kawe karyoshye wirirwa ubeshyeshya abantu. Ako nawe ugabanyiriza utaza kunyurira. Ugabanyirizaho. Yesu ubu nabura amafaranga yo kugure ubu butebe bunga. Ngaho zigure. Taza kunyishora abantu banje muguze no kunyurira ko ibone. Kutaziguze. Abo no mukine kubyo nabura amafaranga. Kutaziguze. Igikabyo gusa no gukangata. Baziterure none ugenda ugura izindi uzishira. Turebe ubugabo bwawe. Kwishura imitsi y'abantu gusa nta n'isoni. Byibuze ugiye guca akenge nk'umuntu w'umugabo. Akumenye kubura umukorera Imana izamukora. Imana ibo mpanira. Ahubwo ndashima Imana ko yatumye nkumenya nkakuha ikaba imbaraga zo kukwanga hakiri kare. Ubutebe se kubwita ubutebe. Niba ari ubutebe kuki byawe bwakubyimbije wataye umutwe. Nta kindi gisigaye se ahubwo. Ubutebe. Niba ndaje bitware umva n'undi munsi. Genda ariko genda barabaga mu nzira genda. Genda nta kibazo. Ejo uzaza mu tuntu unashyize imizigo. Wakubona inzu bakakubona. Genda gabanya. Yajya umva mutware buri kantu kose karimo ahangaha. Nta kintu kimwe musiga muri iyi nzu. Ugire vuba umusore n'ibintu nabyo nyine. Sohore nyine. Ndaye gusigiye. Ko gatapu gasigarana. Chérie. Akosinga kukibuza ubu. Skutambwiye ko. Siribe bano bafundi banesheje. Mbabarira. Nyine babarira pe banesheje umutwe. Urumva nyine bari baje gutwaza intebe y'intare kugira ngo nyirature yamwigire babandaka ko barasondetse rwose. Sheri ya urambeshye. Abafundi se kuki batakuzaniye intebe nzima bagukoreye kugira ngo babone gutwara izindi nzi. Urumva bari bazizana. Urumva bamaze kuzizana none umuranyije afite ntagari yayindi urumva. Sheri windeshye. Bundanyije no mbwire uranyirature basaza izindi nzima. Byibuze uze kuno kuza hano hasa neza. Urumva ikindi nawe urantu unashaka kuzazana ari surprise. Gutungura hano se sinisanga naguhamagaye ntiwafashe telefone yawe. Nyine uza usanga intebe nshyashya nyine zirimo kurya ibintu bimeze neza. Urumva nashaka guhindura ku buryo naho isaba nya design wanashyira muri angle imwe hano. Nanjye uri aho ngo imwe. Sheri rana hano nanone. Wowe rukundo nari ntegereje uzahora uri ibyishimo byanjye Jani ndagukunda Jani ndagukunda